up YouTube? This is SJ and I'm back with another video. If you are new, welcome to my channel, and if you are not, welcome back. Remember to subscribe, share, like and comment down below. Guys, none mwumva fiti uyu munsi. Okay, mbere yuko ngenda kuri iyi nkuru, ndagira ngo mbisegure yuko part 2 y'inkuru y'urukundo rwanjye rwa mbere ntabwo abashije kuboneka kubera ko narebye nsanga mbese atari itabikiri inkuru y'urukundo rwanjye rwa mbere, ahubwo yabitangiye kugenda nadinga mu tuntu mbese nyine twinshi dutandukanye, not just my first love or my first relationship, ahubwo kubera ko umuntu twase dukomezanyaho nibyavuyemo byo kuri Facebook nabyo bya fake, ujye uvurana umuntu ngo I love you bikini biki mugakundana mu cyumwe ngadamushwana mugatandukana. Murabizi nyine ya myaka 15 ejo muri 2017 ukuntu byahaga bimeze, so byo nabonye nyine byo kako byari bigufiya, nabonye nyine bitabiri fan, nabonye byo bitabiri fan ya birabyo muri 2017 kwa ko natandukanye n'uraho nyine wo muri Afrika bitangundana n'uwo wundi nk'icyumweru kimwe cyangwa se bibiri tadushwana kwa ko nasanze ngo jyancisha inyuma avugisha abandi bakobwa nyine benshi atari ngiye kwa ko buri mukobwa yagakundana nawe yabaga afite Facebook ye, ngasanga ari kumvisha kuri no Facebook imwe none akumvisha kuri Facebook yindi. Rero we twase dutandukana mu cyumweru bibiri we biba birarangiye, so nabonye ibyo nimbibabwira mbese nyine tabe bire fani nkayandi yambira, so niyo mbisimo kubireka. But mureke mabwira iyi nginge kubabwira mumbabarire mu ntege amatwi kukiyi ewe we yari nakenewe. It's time to clear the air. To clear the air, that's what they call it here. So ku bantu twiganye mu gatanu primaire bari kuri eno video, mumbabarire mu nkurikirane neza, aho ndi bubeshye munyomoze pe, munyomoze. Iyi video kuva nyine ku by'ubukwe nakoze nkashaka nkasezerana nkambara igishungi, King yanjye kambara costume, tugataha ubukwe tugakora ubukwe karite yose kadushungira neza umva ibintu bikaryoha. So let's go. Mu gatanu primaire twari turi ishuri rikundana isabana, mbese twaturi abantu mbese bakundana cyane pe, dufite umubano nk'umuryango. Ntabwo twaturi abanyeshuri gusa mbese duhuje ku ishuri, twadukundana duhura mu makarita yasanzwe mbese nyuma y'amakarase tukaganira tukajya gusohokana hanze, mbese nyine wumve ngo P5 aho muri hose ndabasuhuje kandi pe ndanabakumbuye, ngenda cyane n'abakunda pe. P5 we nakonemo amateka menshi. So ku bintu byagenze ni gutya, twatwicaye mu shuri by the way, I know you like my hair. This is my hair, it's not a wig. Uyu ni umusatsi wanjye, nuko nyine murana usutse ntimubone, ariko nyine nishimiye yuko wawubonye ukanavuga ngo nice hair, thank you in advance. So mu gatanu primaire twicara nyine tuvangatiranye nyine, noneho umwarimu umwe w'icyongereza ntavuze izina, uyu ko ari umwarimu kandi we muvuze we nta n'izina nzibagira bamwita, muvuze batabamenya kandi we nyine reka twihangane twe kumuvuga izina nyine abantu twiganye batamumenye, nano twize kuri sex imwe batamumenye. Hari umwarimu wigishaga icyongereza, this time yaraje mu shuri asanga nyine twicaye nabi tuvangatiranye kwa kuntu umuntu yicara ashaka n'undi akicara ashaka. Noneho arangije araza mu ishuri, twese nyine atubwiye ngo tugende imbere, turagenda. Noneho mu ishuri ni njyewe na King wanjye, ndakoresha King kubera ko ntago mbese mvuze izina rye, ntago ari abantu benshi bicara umuntu ariko ujye namuvuga ntimumumenye, so ubwo nimvuga King ku bantu bamuzi aratamumenye nyine. Noneho nyine njye na King nitwe twatira gufi cyane mu ishuri. Uwo mwarimu yari yicarana umukobwa n'umuhungu, maze nyine birangira aho nyine ampangana na King kwa twari turi batoya mu ishuri, turi nabagufi mu ishuri, aratwicazanya. None kwa twari turi n'abana by'umwihariko tugize kuba bagufiya batoya, turi n'abana mu ishuri, baga batwise King na Queen.
ngo kuva mu gatanu primaire nitwa Queen kugeza n'ubu abantu twiganye icyo gihe baracyabinyita. Noneho hari ukuntu nyine umwaka yagiye kurangira nako se igihembwe nyine abantu bagategura kakawete. So dupanga kakawete nyine turagenda turateka nyine bya noneho muri yo kakawete dupanga yuko hazaba hari abantu nyine hazavamo umugeni n'umugabo. Ku bantu bo twiganye ndikwiye ku mugeni ariko ndikwiye ku mugabo. Umugeni mwike neza yuko ari Clemence niko twadusaga kanzu k'umweru ariwe kakwiye kanamubereye. Clemence ariwe mugeni umuntu bari wicana ntabwo ndi kumwibuka. Ako we kumubwire uziko muri abantu bose twiganye uziko hari abantu bakomeje ko barakundana bro. Hari abantu bakomeje barakundana kubera ngiye ora mwarimu pe afira like hari nawe yavugiye bari barabuze aho bahera kuko benshi barakomeje barakundana ibintu nk'ibyo. Kaceceke dore ko navuze byinshi n'umunwa wanjye muremure zagira umunwa munini ngira umunwa muremure ngira amagambo menshi ako nyine ntawe muzancira niba muzaza nkababwira ibintu byose ntako mbahisha. Ubwo nyine dukora ubukwe Clemence nyine ni wari umugeni n'umuntu bicarana ntabwo ndi kumwibuka. Noneho kubera ko ngiye ku giti cyanjye nagiye ntabwiye mu rugo ndaje ndababwira ati rero kubera ko naje ntabwiye mu rugo ningirayo nyine ningirayo ntashe ntinze barankubita. Urabizi ko nyine muri genda kuzerera utabuze iyo ugiye watayanya bakagukubita. Nabati rero kugira naye bankubite mureke mu ntizi yo kanzu ngende nyambaye. Noneho niba bonanje barakoze ubukwe ntabwo bari bunkubite. Nabo barabyemera nyine ngo nta kibazo. Ubwo nyine sibwo nibwiye mukanambara iyo kanzu ubwo na kingi wanye nawe ubwo nabamuhaye iki ya costume. Twatugiye muri karite twembe kwambara ishungi n'amakositimu. None mana we reka abantu batubone. Abantu baratubona bro barashungera suzuko muri Afrika twaradushungera tugira ikintu cyo gushungera. Abantu baratubona barashungera ababyeyi n'abana bose barahagarara baramubwira ngo King na Queen ngo twakoze ubukwe ibintu nk'ibyo. Kuva icyo gihe batangira kumbwira ngo nkundana nawe nahakana bakambwira ati uyitubeshya nuko twarabubonye. King wowe ahurira kwica ndabizi no video baraza kuyireba bro. Nimba mbeshye nushaka inutera muri comment pe unyandikira inbox umbwire ngo hano wabeshe. Nano twiganye mu wa gatanu primaire mubare muvugisha ukuri. Ubukwe ninge na King twapangiwe. Oya bro nge na King nagato twapangiwe ubukwe ndabizi neza ko twapangiwe ubukwe. Ikindi kandi murabizi neza ko tutadukundana nuko ngo twicarana gusa twicarana ku ntebe imwe ari King nkaba Queen nyine yari my King ndi Queen wiwe. Ibyo byonyine nta yindi relationship twadutanye nenze yo kwigana pe no kuba inshuti mara fact none twa bro. King wanye none nicyo kinye abantu bagira nyine ngo turakundana cyane ni umuntu mbese umufamily ni umuntu twakuranye mu butoya twadutuye no muri kati imwe twarakuranye mu muryango umva no kuza muri Amerika turazana duturana muri mbese twatuye muri Afrika duturana muri Amerika mbese ukumva ni umuntu w'umuryango ni inshuti yanjye inshuti y'umuryango none twatubana muri ibyo bihe byose gutyo abantu ati murakundana. Rero ubwo nyine ni gutyo byarangiye twakoze ubwo mu bintu by'imikino biva amana ariko ngo turakundana kandi turakundana. Ubwo nyine ndabyemera kubera nta kundi kuntu nari kubigenza nyine nta kuntu ari guhakanya abantu kandi hari ukuntu umuntu ajya bumwe nta undi muntu umuvugira byukuri pakagira akiyakira. Ubwo nyine birangira gutyo dukoze ubukwe abantu baradushinga ngo turakundana. Ubwo nyine ndabyakira birarangira mpaka na n'ubu hari abagitekereza ko nyine twadukundana nawe se turacyanakundana. Ako nyine ni gutyo guys byarangiye nkoze ubukwe ndi mutoya mu bintu by'imikino na n'ubu biracyankurikirana. Naho ibyuriya ibya part 2 ya nkuru yo nabonye nyine yo itarafani nk'iya ya mbere kubera ko yo hasi hazamo nyine utuntu nyine two gukundana n'umuntu by'umweru bibiri gusa nkuko nababwiye nyine maze tukazamenya byo gushwana
bigahita birangira byo nabonye bisa nyine bitari fani tu nk'iriya ya mbere. But yeah guys, ukuntu gutyo nakoze ubukwe na kingi wanjye birangira nyine abantu bavuga ngo turakundana kandi tudakundana. Ubwo nyine ngira kwisobanura kuri benshi banga kubyumva, gusa ngezeho ndiyakira. Yeah, that's pretty much it. That's how my wedding went. Ariko if I tell you guys, mu wa gatanu primaire abantu batize muri Afurika this njya bagerera mu pe. Ariko ndi mwiza n'ukuri pe guys, ndi mwiza. I'm just too pretty.